Mu bitavugwa nzahora ngeze mu ijuru. Umusaza yigejeje. Bakanezerwa cyane. Kuba Bakuzuzwa. Bakoma amashyi, ukoza wumvira amashyi nk'ibi, naho hano giho ni imidiho, ni ukubisize. Umuntu asigaye yambara imyenda, waza wireba ati: "Ndaseruka asa gutya, ndagira gute?" Waza ugenda, Iyi ukaza huzu ugenda, nambaye. Iyi huzu ukareba iriba. Ukikandagira. Ndashahe. Waza ugenda, ukaza ugenda kugira ngo ntibakumve. Umudiyakoni yakubwira ngo None wa undi wa wambaye Nawe undi ga wambaye ga akaza bambaye. Yagazaza, oya, yagazaza bicaye Y'abandi. bicaye neza. Naho gatwege tuba twinjira mu kavuyo mu gisirimba, wamukenera ngo wama winjira. Naho ga wa undi ga w'umusirimu waje yagaza amakenera kujya amateraniriza ngo nde neza neza, bariyegereza, kwamubona uko yamaze akaci na zaravyondaga. Muraho neza, mumeze mute? Twebwe tumeze neza nk'ibisanzwe, turashima Imana. Muratubona abakecuru bo muri Kongo, hano turi kuri Umucyo TV Show na ya channel zibiri. Uyu munsi twahuye turavuga ngo dukorane, hanyuma tuje gukora hano turi channel zibiri. Ku mazina ni yayandi mumenyereye, n'Uwera Aime ku Mucyo TV Show, n'abandi nibagende bivuga, hanyuma dukomeze ikiganiro cyacu. Amazina ni yayandi, niyo Nteze Joyeuse kuri AJ TV Show. Murakoze cyane. Hanyuma n'undi navuga izina ryiwe tu. Murakoze cyane. Amazina ni yayandi, ni Nyina w'Inka Aline. Ikinyamakuru cyacu ni AJ TV Show. Murakoze cyane. Ubu turi ahangaha, turi abakecuru bo muri Kongo, twerekana umuco wo muri Kongo, uko ibintu byameraga. Ni nkazo tugiye kubagezaho cyane, ni nkayo ntuze y'uyu munsi wa none. Reka tumbaze mugenzi wanjye ingene abantu bajaga ku mikutano, byagendaga gute? Ku mikutano yacu yagendaga neza. Ku mikutano yacu wasangaga hari umwuka. Uzi uko mwarambirwa yuko ga mugenda kuja ku mukutano? Mwarambirwa yuko muja ku mukutano mukagenda, habaga amandiko. Ese hano ni iki cyabaye? Oya ye, ni ukubera bateye Hano inzara. Twaranyagiwe. Habaga amandiko iwacu haba ikintu cyitwa ngo amandiko. Abakecuru bagafatwa bakandika amandiko, abasore bakayasobanura, abasaza bakavuga mu ndimi. Muri biriya baravuga ngo abasaza bakarota, abantu Ahagaze barota yirinze. Abasore bagasobanura, bakerekwa, bagahanura, bakagira bute, ugasanga nyine ibintu biri sawa. Ariko hano ndimo kwibaza niki cyabaye ko hano batakicandika amandiko ngo berekwe bagire gute? Ariko hano hasigaye uracasanga abasore ahubwo nibo bakigerageza, ariko abagore niki cyabakamuye? Abagore ni ubusabane bwabakamuye, ni inzara, ni ukwisiga, niki cyakamuye abantu batakicandika? Ruguru benshi ni abagore bandikaga amandiko cyane. Abagore wasangaga bandika mu giterane, haba mukacitegura n'umutima n'inani byose mukitegura. None ga mwebwe mwombwira ni iki cyabaye hano ahangaha muri iyi mijyi, muri iyi mihanda? Ni iki cyahindutse? Ni indirimbo zaje zizabifata abantu amusanga haje indirimbo ni Iyo tibakivuga ijambo ngo Umukecuru azayumve ryari? Ubu nyine mukuza kwabakubita n'indirimbo z'Icyongereza. Ni ukubanza kubashitura. You are holy. Umukecuru aravuga ngo baravuga ngo you are holy. Umukecuru aravuga ngo karame. Naje sinkizi. Ye yo, naho iwacu ukuntu byamera, bararirimbaga ngo ni izihe ndirimbo bakundaga Indirimbo kuririmba? ivuga ngo nimureme inshuti, nimureme. Nimureme nshuti, nimureme, tuzamubona uwo mwami mwiza. Ubupfubyi ndetse n'umupfakazi tuzaba tubisezeye. Yo, nimureme. Nimureme nshuti, nimureme, Aye. tuzamubona uwo mwami mwiza. Ubupfubyi. Ubupfubyi ndetse n'ubupfakazi. akazi tuzaba tubisezeye. Umusaza agasubiramo akavuga ngo muvuze gute? Gute? Muvuze gute? Iyo ndirimbo ngo isubiramo ni mureme. Naho ubu nyine murazi ngo ye, urababwira ngo basubiremo yeyo. Nabo ntibabazumva. Nabo Nabo ubwabo. Ubu nyine nabo basigaye Baracanganyika. Ubu nyine noneho basigaye bandirimba indirimbo, indirimbo ikaza umwaka ugashira. Noneho muri korari mwamuyirepeta, ukama wumva umuntu aravuze ngo se hajya mwazamo, ngo se hano havuga gute? Uko aturayiririmba ahumirije gute? Ese ni izihe ndirimbo hano zigezweho? Ukaba usanga umukobwa yahumirije. Biraduheza. Tiyamenyaga uko indirimbo yasigenda. Izi ndirimbo zigezweho ni iz'abande? Indirimbo ejo bundi Igisubizo yereka gusohora ngo ntizadutegira gute? Tizadutererana. Ntizakureka ngo wandagare, azakuramisha ineza ye itarondoreka. Bamara bakama bigeze iriya ngo ntizatureka ngo kubera yuko twafashe amadeni, ngo none kubera yuko twafashe amadeni ntitwandagara. Amafaranga. Tubonye amafaranga. Noneho naho ibintu bisigaye. Abasaza ntibamenya bya byuma byazamutse, ibyuma bisigaye bizamuka kurusha abantu. Akurusha amajwi. Umusaza akama yihunyiriza hariya na wa mukecuru na ba bagore ga ba Mutebe bagahunyiriza. Ayiwe. Ubu noneho ubu nyine asigaye yamenya. Haleluya, akazagira gutya ntiyamenye. Ariko baririmba zimwe za ruguru. Ayiwe, bapfa gushiramo indirimbo za ruguru, bashiramo ingoma, ukamona uko umusaza akamahaguruka. Akamahaguruka. Dutore rimwe ya ruguru yari ifite nk'amavuta indirimbo. Niheri kubona ndugu. Niyo ndiyani hari ukuntu bagaza batera, hari ukuntu batangira ko gutera, oya mwayigenze nabi, suko kwamumva umusaza hariya suko mwayigenze nabi, mwayigenze nabi, mwihuse, mwayigize igisirimba, nimwitonde, niheri kubona. Ndugu, njiani pa kwenda mbingu tukinyungunyia. Aisha, aho tuvuze gute? Oya ye, wowe udahumvise, lakini tukikusanyika kwa jina la Mungu Baba atuwa ibintu zakomeje kugorana. Iza hano ni nk'aho zabagiye mu mitwe cyane. Zoreka nizo gaziba zikora. Noneho Iza ruguru iza ruguru zagira tukibona. ibitero byinshi, naho ubu nyine hasigaye haba agatero kamwe gusa, bakama bakatiraho. Noneho wa musaza, abasaza bagatekereza kuko ayandi magambo ya Bibiliya aza. Abasaza hari indirimbo Bakayatekereza. yageze ibafasha ivuga ngo jendo mo Kristo Zahora ndiwe mu bintu byose ngeze kugupfa, nje ndi umukristo ukandihamya, nawe igihugu cyose cyanseka, nje ndi umukristo. Bakaba bategaga amaboko, abaruguru bategaga amaboko. Banezerewe. Ubusiga Abana baratega amaboko, baracagira amaboko yo agira ibyishimo bitavugwa, nzaba nzabariwe ngiye mu ijuru, njye mo Kristo uko ndi uko ndi kose, nanjye nditumigwe ngiye gupfa. Ayizagira ibyishimo mana mu bitavugwa, nzahora wengeze mu ijuru. Umusaza yigejeje. Bakanezerwa. Cyane. Kuba Bakuzuzwa. bakoma amashi, ukoza wumvira amashi nk'ibi, naho hano ngiho ni imidiho kubisize, umuntu asigaye yambara imyenda waza wireba ati ndaseruka asa gutya, ndagira gute, waza ugenda Iyi ukaza huzu ugenda nambaye. iyi huzu ukareba iriba. Ukikandagira. Ndashahe. Waza ugenda wanyura kugira ngo ntibakumve. Umudiyakoni yakubwira ngo None wa wundi wambaye Nawe undi ngo wambaye ga Akaza bambaye yagazaza wambaye. Oya, yagazaza bicaye Y'abandi. Bicaye neza, naho gatwege tuba twinjira mu kavuyo mu gisirimba wamukanira ngo wama winjira, naho ga wa wundi ga w'umusirimu waje yagaza amakenera kujya amateraniriza ngo nde neza neza bariyegereza, kwamubona uko yamaze akaci na zaravyondaga. Avyonda nikiwa? Ni za nkweto zirezire ntuzi ziza zama zigenda ku makaro ngo kaci kaci kaci. Tushingeho. Hari uwahirimye ku gato, yarahirimye abasaza ngo yampaye inka, yampaye inka, mufate umuntu. Yo kubara. Yarahagaraze kujya ahagaze nimba baramusunitse ngo ba, kandi ntiyaguye, kugwa kwiwe kwabaye kunini, yamagwa ngo gwa. Ni gwa utuku, ese ni utuku. Kugwa kuba kwabaye kunini, abasaza tu, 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 mufate tu, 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 tu. Twaza tuja kuzusa. Umuntu Muza mugura inkweto mushoboye kugenderaho. Niba utata ibintu, nimba atari ibyawe, birekere ba Mureke nyirabyo. Mureke kwigana ba nyirabyo. Jewe uyu kuvuga ngo nambara urukweto rurerure, ewe bana baje gucekinga uko ngenda, kandi uje kwambara urukweto rurerure tuzamugenda ufite ubwoba. Iyo ugize ubwoba ubuhirima. Urumva uwo yari ahagaze, ntiyaza anasirimba, yari ahagaze mwamuririmba gutya, si uko se baba bameze barinzega, sinzi uko waje ga, si uko bamwe barimo kwama baba ibintuze akamaza yasirimba yagira ngo yamamugwisha yamagwa gutya. None hari imbyino bafite. Iriya mbyino barimo kwama bagenda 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 bagenda. Yewe, muzohirika abantu, abagore bari mu kubyina gutyo ngaho turaje tubabona. Umunsi umugore azahirima hariya bazavuga ngo umugore yasaze, ariko tubaye tubabujije hakiri vuba mutaragwa, kandi kugwa kwanyu kuzaba kunini. Ntukabe nka wa muntu wubatse inzu Ku musenyi. Ku musenyi. Nimwubake ku Imvura iragwa. rutare, imvura iragwa ngo kugwa Imivu iratemba. Ngo Zose byama bijana na yaje. Neza, ngo kugwa ngo kwabaye kunini. Numva kugwa kwabo kuzaba kunini. Turimo turabirangiza nika kujya babagiye ngo Mose abwira Abanyesiraheli ngo bagire gute hajya bambuke. Bambuke, ntuzi uko bageze hakurya ngo Miriyamu aratamba. None mwe bari mu kwigana ba Miriyamu bazatamba bari mu mwuka uraha, umugore akagenda ravyonda karagenda ari muri aya. Bagende bambara urukweto. Ari muri aya. Kugira ngo babyine neza. Mwambare inkweto zigufi mubohoke. Umugore uzo wambara ibitenge bibiri uje kubyina, ntukatwambara agatenge kamwe nk'urumara ngo ugende ngo uri muri aya, ngo uri muri aya. Ambara ibitenge bibiri uje ku gatuti ubyine uheshe Imana. Abasaza kuriya bagize ibibazo, saza niko amashyi akavuga ngo bamenye amazi ashushe amemera guta akonje abana bakomereke. Tuendelee aho. Ugasanga umusaza bamumenye nk'aho bamufatikanyije n'ibyeyi. Iki kiganiro kirimo ibyishimo, ni uko habe n'abana bishimye. Bababaye ibindi. Ni ukuvuga ngo uyu munsi ni uw'ibyishimo, mwamubona uko dufite ibyishimo, yeme turakeye, tumeze neza, nta kibazo, twanyoye akayi gusa nyine rance ni kaho yakomeje gutindaho bukeya, ariko nayo ntidufite ubwoba, turaza kuyibona. Twibambye ku ijambo rivuga ngo umunezero wagiye he wa kera? Nibawugarure. Mugarure za ndirimbo za kera, za kera zo gufasha abantu. Ababyeyi bategaga amaboko banezerewe. Ubona umusaza yateze amaboko, yateze amaboko, umukecuru akamaviriye yayasi. Abantu ntibakicyuzuzwa, abantu Baruzuzwa gute? ntibakivuga. Ntibakivuga ku ndimi. Abantu bagende banezerwe. Ntibakicyandika Basubire amandiko. bandike amandiko, tumenye iyerekezo. Uko ngo niko tuba tumenye iyerekezo ryo muri Kongo. Abantu bagende kandi uzi igihe c'inani uwandikaga amandiko neza ari mu mwuka yatangaga amaherekezo y'inani y'igihugu. Ugasanga abasobanura nabo ko baravuga amaherekezo y'igihugu ukuntu bizogenda. Naho ubu nyine ntitukimenya kabisa, ntitukimenya Ubu nyine amaherekezo. gusa bahagaze ku jambo rivuga ngo kiriya gihugu ni icy'isezerano, ngo ariko kandi amasezerano nitwe tuzoyadindika mu gihe tutagendera mu bushake bw'Imana neza. Ntitworirimbaga za kandi kuvuga wa wundi uzi kujugumisha ijwi, niba muririmbyi bene wa wundi uzi ushobora akamama. Sunkoreho. None Sunkoreho ni ukuvuga ngo sunkoreho, habaga ihuzo za ruguru ngo nizasunkoreho. Nawe ubaye sunkoreho. Uwo muririmbyi ga ntavuga. Eme baye sunkoreho. Ntakuvuga. Oya, uwo nguwo niwe Wa wundi ukomeye. wamugena ngo niwe muririmbyi. Niwe muririmbyi. Uri cyane. Number one. Cyangwa uba abandi bakunda za ndirimbo za gutya z'abasaza. Z'abasaza zimwe nizo zifite amavuta, ariko mwari mubonye ukuntu twari mugasubiremo. Tugenda basubiramo ka Twari karirimbo. tugiye Iza hano cyangwa ni zo muri Kongo. Turagiye. Reka, turacyari reka. ruguru. Uretse hano. Za zindi Cyangwa ngo amaze gufata umwuka wa hano. Oya, ni ukuvemo mu izina rya Yesu, wakire umwuka wa Wakire wa gakondo, wakire uwa gakondo. Indirimbo za hano nazo ubu nyine ko zifite amavuta. Zifite amavuta, ntituzihakanye, ariko ziri gutuma ababyeyi bacu batanezerwa baza banyuzagamo. Oya, bazareka kuzamura bya byuma aho. Abasaza kandi bareke kuguma Ari mu kwanga gukomeza kamahondobera. Umusaza neza neza yaje kwicura, akaza yicura. Bavuze ngo ame. Ay, bakazamukanga, bazamukanga. Timuri aho. None ubu nyine abantu bagende basubire mu mwuka, bashake Wa za kera, ndirimbo zo wa musoma, bashake za ndirimbo za Matayo, kera. za nani, Za Mariko. Za Mariko, za Za Luka. Saburi zose ugenda uzifatikanya, ugenda uzigira mu indirimbo. Ariko Indirimbo Matayo ikurikirana na agatero Mariko. ka mbere. Oya, simbizi Matayo na Mwibanda no ku bitabo, musome ibitabo. Ni wowe utabizi. Ariko ga niyo navuze ngo nakwamamaje uzabe evangeliste, jewe ndacyari ku budiyakoni, niho bwihagarariye. Murakoze cyane. Musubirire muri ka karirimbo. Ya ndirimbo iyihe? Aracyayibuka. Oya, nimureme inshuti, nimureme ku byo mubona. Uwo mwami mwiza, ubupfubyi ndetse N'ubupfakazi. n'ubupfakazi. Reka mwene data ituje imbere, niko tubagira ndirimbo. ituje imbere. Turayikuregeye. Agira ijwi ryiza. Turayiri kurengeye. Uyu nguyu niwe wari wayiririmbye, nayiririmbe, niwe wayiririmba neza. Abakecuru bazagenda bitsamo, niko ngenda nkwikira. Nimureme, Yo. nimureme, Yeah. tuzamubona uwo mwami mwiza, Yo. ubupfubyi ndetse n'ubupfakazi, Yeme. tuzaba tubisezeye. Yo, nimureme. Nimureme, nimureme, tuzamubona uwo mwami mwiza, Ubupfubyi. ubupfubyi Ubupfubyi. ndetse n'ubupfakazi, Yeme. tuzaba tubisezeye. Dusubire muri icyo gitero. Nimureme. Nimureme, Nimureme. nimureme, Tuzamubona. tuzamubona Tuzamubona. uwo mwami mwiza, Ubupfubyi. ubupfubyi ndetse n'ubupfakazi, Yeme. tuzaba tubisezeye. Arine natere hareruya. Haleluya. Amen. Amen. Turabibukije. Tubibukije gakondo y'imuhira. Turabibukije, turabakumbuje ibintu nk'ibyo. Mubwire wa mwuka Nafashijwe. Nafashijwe. Wari ugiye. Twari tunezerewe. Namwe mugome mukumbure, mufashwe, mukumbure iwacu, muhakunde, muhaza mwibagirwa iwacu. Naho kwibaga iwacu wokwirwa mugirwa muri Kenya, kubera ko muri Kenya ntituzohava, tuzohasubira. Ibyo muri Kenya muzamubyibukira aho ngaho, ariko ku ruhande uzowama wibagirwa ibyo wakoze ku rindi saha. Nuko murakoze cyane. Urakoze cyane muvandimwe, ugize neza, Imana iguhe umugisha rwose. Twari aha tubibutsa ibintu bya kera, bya ruguru, by'iwacu, iwacu muri gakondo, igihugu turimo gusengeramo, tukagisengera buri munsi uko amavi yara ntitukigira amavi, turimo gusengera igihugu ngo gikire, dutahe tuve muri iki gihugu. Murakoze cyane, ka mugenzi wanje abasezere. Sawa, turabasezeye tubibutsa gutanga umusanzu, tubashishikariza gushigikira ubwoko bwacu. Twari ko twibuka ibyo muri Kongo, abantu ntibakinezerwa, n'abafite impano zarazimye kubera ni kudakizwa neza, niko nabivuga, kubera bagiye mu bintu byinshi Ubu isi igeze kure. Iradusize muri ino minsi. Rigeze kure. None ga tugende. Dukunda. Dukunda iwacu, dukunda ibyabaye iwacu, tujya tubibyibuka, tubyibutse n'abana bacu, kandi twibuke gushyigikira igihugu cyacu, nicyo cya mbere, gutanga umusanzu no kugisengera. Yego, sawa, turababwiye ngo bye bye, turabakunda. Cyane.